Mwiriwe bwana Kawaya. Yego mwiriwe. Turi ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere ni ku itariki ya 27 Ugushyingo 2023 i Kigali mu Rwanda. Tugeze ku isaha 2 z'umugoroba. Aba nifuza kukubaza amakuru agezweho by'umwihariko afite ahuriye n'imirwano ikomeye imaze iminsi iri kuba hagati ya M23 ndetse na FARDC. Amakuru agezweho kuri uyu mugoroba ni ayahe? Amakuru agezweho kuri uyu mugoroba muri teritwari ya Rutshuro nuko ubwo ari bwo ni bwose ndetse n'amashuri amaze gufungwa. Yego, byagenze bite ko mu gitondo rero tubwiye ko nta mirwano kuri uyu munsi yabaye? Byatewe n'urusaku rw'amasasu rwari ruvugira muri centre ya Rutshuro. Yego, urwo rusaku rwari ruri kuvuzwa n'iki? Ni bande baruvuzaga? Urwo rusaku kugeza magenga ntabwo ari hamenyekana abavuza urwo rusaku rw'amasasu, ariko n'ubundi yari centre ya Rutshuro iyoborwa n'umutwe w'inyeshyamba wa M23. Ubwo rero bikagaragara ko kuba na cyatangajwe kuba hari barimo kuvuga ari urusaku rw'amasasu, biragaragara ko ari M23 n'ubundi yiteguraga bidasanzwe, ari nabyo byateye abaturage ubwoba bakaba bafunze ibigo by'amashuri bitewe n'uko bashobora bakomeje kwenda batekereza ko hashobora kuba nawo guhita himukira intambara mu buryo budasanzwe. Yego, bisanzwe bimenyerewe ko kenshi M23 itanga amakuru ndetse ikanahumuriza abaturage. Kuri iyi nshuro noneho nta byabayeho? Kuri inshuro nta byabayeho bitewe nuko impamvu batatanze amakuru, nuko n'ubundi basanzwe neza ko aribo bahagenzura. Yego, kugeza magingo aya byahagaritse ubuzima bw'abaturage, wambwiye uti n'amashuri yamaze guhagarikwa. Kuki amashuri yahagaritswe mu gihe hatamenyekanye impamvu y'icyaba cyateye urwo rusaku? Impamvu amashuri yahagaritswe nuko birinze kuba abanyeshuri bahahamuka ndetse n'abaturage n'ubundi bahature bavuga, ndetse ko dukomeje kubona twumva urusaku rw'amasasu kandi abana bacu bagiye ku mashuri biraza kugenda gute. Byarangiye n'ubundi bafunze amashuri kugira ngo n'ubundi barebe ko bajya mu miryango yabo, igihe n'ubundi bizaba bituje n'ubundi bazongera babwire basubire mu bigo by'amashuri n'ubundi bari basanzwe bigaho. Yego, kugeza ubu ngubu ku birebana wenda n'urushya n'uruza muri teritwari ya Rutshuro by'umwihariko muri centre ya Rutshuro, byifashe bite? Dore ko ari n'ahantu hari hasanzwe habarizwa inzego z'ubuyobozi ahahoze ibiro bya teritwari ya Rutshuro. Ubuzima kugenda gute? Urujya n'uruza rwifashe gute? Kugeza magingo aya ubuzima uko rwifashe, uko byifashe ndetse n'urujya n'uruza n'uko bisa n'aho bikomeje kugenda, bisa n'aho bihagarara bitewe no kuba bakomeje kugenda bikanda ko n'ubwo M23 ishobora kuba hari icyo yikanze akora impamvu wavuga amasasu mu buryo budasanzwe. Yego, wambwiye uti amasasu yumvikanye hafi y'ikigo cya gisirikare giherereye ahantu bita PNI. Urambwira uti ni mu ntera kilometero kimwe uvuye ku nyubako y'ubuyobozi bwa teritwari. Ko wari wambwiye ko aka gace hashobora kuba hahereyemo ikigo cya gisirikare? Kuba mu kigo cya gisirikare hakumvikana urusaku si ibintu byaba bisanzwe. Kuki abaturage babifashe nk'ibintu by'igikuba bituma bahagarika ubuzima? Bo ni ibintu biba bisanzwe, ariko ni ukuvuga ngo iyo haraza kuba igikorwa kimeze gutyo, baragerageza n'ubundi bakaba baganiriza abaturage bakababwira ni urusaku rw'amasasu, nimuze kumva ko ari ibintu bikomeye bishobora kuba bigiye kuba, ahubwo muze kwihangana. Nuko twa turimo kugerageza bimwe mu bikoresho byacu dufite bishobora kuba ari bishya. Amakuru n'ubundi akaba yatangwa ku baturage n'ubundi nicyo bumvise, yamaze kuba bagira ikibazo cyamuga. Kugeza magingo aya rero ntabwo ibyo ubwo bukangurambaga n'ubundi bigeze bubaho n'ubundi bwo kuba wabwira ikintu kiri buze kuba cyabo. Yego, Kawaya, ibi ni ibibaye mu gihe n'ubundi benshi bari bamaze iminsi bavuga bati intare za Sarambwe nazo zigomba kwitegura, aho bavuga ko zigomba kwitegura bitewe n'uko FARDC yamaze gutegura gahunda yo kwakira abasirikare badasanzwe ba SADC. Aho ntaho byabihuriye wenda n'uko M23 biri mu myiteguro yo kugira ngo ikarishye imyitozo yayo kugira ngo izabashe gusakirana na SADC, kuko SADC nayo mu cyumweru gitaha izaba yatangiye ibikorwa bidasanzwe. Bo niko bimeze kuko aho n'abasaje n'ubundi bakomeje kwenda babitekereza avuga niko biri kose. Ubanza aya masasu dukomeje kugenda twumva ari M23 n'ubundi atangiye kugenda itegura bimwe mu bikoresho bya ndavuga intwaro zayo n'ubundi igomba kwifashisha, bagomba kuba bahanganamo n'abasirikare ba SADC. Kugeza magingo aya rero n'ubundi ibyo bikomeje kugenda bigarukwaho na benshi, kuko M23 n'ubundi nayo isa nayo ikomeje kugenda yitegura budasanzwe kugira ngo izabone ko yangana n'umutwe n'ingabo za SADC n'ubundi zaba zigabye bitere zifatanyije n'ingabo za leta ya Congo Kinshasa ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro harimo waza rero ndetse na za CODECO na FDLR. Yego, Bwana Kawaya, ku birebana wenda n'uko abaturage babona ibintu byakemuka by'umwihariko abo muri teritwari ya Rutshuro, bakiriye gute icyemezo cya leta ya Kinshasa cyo kuzana abasadek kugira ngo baze guhangana M23 mu gihe M23 yifuzaga ibiganiro? Abaturage babivugaho iki? Babyakiriye gute?
abaturage nako babyakire neza nako babyakire neza kuko nubundi bifuzaga ko haba inzira y'ibiganiro kurusha uko haba inzira y'intambara kuko nubundi bakomeje kwenda bavuga ko nubundi barangabo z'umutwe w'inyeshyamba y'umuvetera nubundi ni bamwe nubundi abaturage bakomoka muri kariya gace bahoze mu ngabo za leta kumva ishyaka rya FDC barangije kumenya nubundi akarengane bafashe umwanya kugira ngo barwanye akarengane nubundi kakomeje kugenda kagaragara muri Kivu na Nyaruguru bagafata icyemezo ko bashingura mu tukunye shyamba y'umuvetera kugira ngo nubundi barebe ko barwanya ako karengane ubura ko leta kumva ishyaka rya FDC barangabo za FDC kwa nubundi isura yakomeje kugenda ishyikira rishwa rubozo nyine byakomeje kugenda rigaragara muri Kivu y'Amajyaruguru bakavuga ni nubundi reka dupresha inzira y'intambara kushiko twakoresha inzira y'ibiganiro nabo ngo babo bakomeje kugenda batangaza ko nubundi ku ruhande rwa leta kumwe kishasa badashaka kuba bagirana n'umutwe w'inyeshyamba y'umuventura ibiganiro yego kugeza ubu ngubu byamaze kuba byagaragara ko imuventura ku munsi w'ejo yakoresheje inama abaturage ibabwira gahunda ifite ibabwira ko bagomba gukora bakiteza imbere ndetse ibonereho gusaba abafite abana babo muri Wazalendo ko baba baza bakajoininga imuventura ndetse ababishaka bagasubira mu buzima busanzwe kugeza ubu bwana kawaya haba hari abatangiye kwiripotinga kuri imuventura nyuma y'amasaha make habaye inama ndetse n'ibiganiro nubundi birasa bishyira yuko nubundi bamwe mu batage nubundi boreje abana babo muri Wazalendo birarangira nubundi basa naho baboreje umutwe w'inyeshyamba y'umuventura kuko bamwe mu Wazalendo nubundi bakomeje kwenda basubiranaho bavuga ko kuri ubu ngubu umwanzi bishimo kuba bagigenda mu bajya kurwanya akomeje kwenda nubundi barusha imbaraga mu buryo budasanzwe akaba ariyo mpamvu aba Wazalendo kuri ubu ngubu abenshi batangiye kugenda biyambara impuzankano basubira mu miryango yabo njye nkumva ko nubundi baba batangiye kugenda bashyira ibyo bikorwa nubundi ku murongo ngo yego ukurikije ibyo ubona cyangwa se ibyo wumva nta gihunga y'umuventura kuri ubu ngubu ifite bitewe n'uko SADC yamaze gusinya ko igomba kuza guhangana nabo dukurikije ibyabaye muri 2013 kugeza magingo aya nta gihunga y'umuventura kuko nayo ikomeje kwereka itangaza ko nayo yiteguye kuri umuventura 2013 itandukanye na y'umuventura 2023 yego kugeza ubu ngubu bimeze bite kuri operation Springbok ya Monisco yari imaze igihe iri kurinda umujyi wa Sake ndetse n'umujyi wa Goma aho ku munsi w'ejo byagaragaye ko hatangiye kumvikana urusaku rw'amasasu ubundi mu by'ukuri icyo gihe Monisco bari abasirikare bo muri rirwe bitwaye gute ugomvaga mu mujyi wa Goma harimo ibiturika bo abasaye n'ubundi ingabo za Monisco zisa naho zakangaranye izo bakobwa y'umupetisi ushobora kuba noneho yabaturutse inyuma ahubwo none basa naho bakangana na mu buryo budasanzwe basangiye gukaza umutekano mu buryo bukomeye ariko kugeza amakenga yari ubona amakuru akomeje kugenda inkora hirya mu mujyi wa Sake ni ukubera ko ngiye kugenda bivuga ko ingabo za Monusco kuko ubu ngubu nazo ziraza guhindura ishuri zikaba zakwerekeza no mu mujyi wa Goma zikaba zizaje mu buryo budasanzwe yego ubuzima bukomeje kwitwara gute mu bice bitandukanye biri kuberamo imirwano ndavuga i Masisi Rucuru ndetse na Nyiragongo abaturage kuri ubu ngubu akazi kabo karakomeje cyangwa bisa naho kamaze guhagarara nk'ayo mashuri yamaze guhagarikwa i Rucuru bo abaturage banyu bitanzwe akazi kabo gasa naho kakomeje kugenda gahagarara ariko ndavuga ku bari mu kazi n'ubundi hari ibirindiro n'ubundi by'umutwe wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ariko bakomeje kugenda hagenzurwa n'ubundi n'umutwe w'inyeshyamba y'umuventura n'ubundi ibikorwa n'ubundi biracyakomeje nk'ibisanzwe yego ibikorwa biracyakomeje nk'ibisanzwe naho ku bijyanye n'urujya n'uruza bigenda bite kuri ubu ngubu umuturage ushaka kuva nko mu bice M23 igenzura ajya mu bice bya FARDC ni icyo asabwa bikorwa mu buhe buryo bikorwa mu yahe masaha icyo asabwa n'ubundi ko ku mucaga n'ubundi ukomoka mu bice bikomeye kwenda biyoborwa n'ingabo leta konkisha safari zaterekaza mu bice bikomeye kwenda biyoborwa n'umutwe w'inyeshyamba y'umuventura nuko arasakwa bihagije akabaza aho avuye ndetse n'aho akomoka ndetse n'icyo agiye gukora ni ukuvuga ngo iyo basanze asa naho bamukekera aho kuba yarahoze mu ngabo leta konkisha safari zite cyangwa se akaba yakekwa aho kuba akorana bya hafi n'ibikoresho aho ngaho FDLR Nyatura ndetse na za Kodeko cyangwa se ko akekwa aho kuba ari mu Wazalendo akashyikirizwa inzego z'umutekano ndavuga ku basirikare n'ubundi n'umupfeye cyangwa y'umuventura yego naho ujya ku ruhande rwa FARDC aturutse muri iyi niyo za y'umuventura bigenda bite urya ku ruhande rwa FARDC n'ubundi bamubaza ahava naho yerekeza agatoranura aho agiye naho yirukoye kugenda bitekerezwa ko n'umuntu ashobora kuba akorana bya hafi n'umutwe w'inyeshyamba y'umuventura arafata agafungo
Yego haba wenda arabamaze gufatwuzi cyangwa ni ingamba wenda zafashwe kugeza ubu zitaratangira gushyirwa mu bikorwa. Oyizo ngamba no bizara fashwe kandi zatajwe n'ishyirwa mu bikorwa gukata ubwiza bashyana ngo naramenya amakuru yabo bagiye bafata aho bagenda babashyira. Yego iyo mico itari myiza wenda uretse kuba bari kurasira ahari abaturage hari ibindi bikorwa muri aho kibirizi biri kugaragara wenda kuko ku munsi wejo ratubwiye ko muri Kikuku ndetse na Kanyanzare habaye gusahura ibikorwa by'abaturage kugeza magenga n'ubundi baracyagaragaza ibikorwa by'ubusamba kuko bakomeje kwenda basahura abaturage ndetse n'ababashije kuba babahereza icyo kunywa ndavuga kwari kujya bajya mu turarekeye dutandukanye n'ubundi bagasa naho n'ubundi babakubita ari uko babishuje ndetse nayo bacuje bikanya n'ubundi babaza rindo bayabasahuye ku mbaraga. Yego kugeza magingo ya ubwo abaturage babanye gute na Wazarenzo ni ukuvuga ngo umuzarendi yatambutse agahura n'abaturage bariruka biba bimeze bite cyangwa rimwe na rimwe ushobora gusanga bahuje urugwiro bo iyo bahuye bariruka kuko n'ubundi bamaze kwamenya ko kuri ubu ngubu nabo ari abagizi ba nabi mu buryo budasanzwe kurusha uko bafataga n'ubwo ingabo mu mutwe w'inyeshyamba ya FDL uyu ngubu nabo rero yikurikiyeho n'aba Wazarenzo kuko aba Wazarenzo ntabwo ari gutinya kuba bagufata bakakwica ahako kwica bakagutwika bakaba bakurya kugeza magingo rero n'abaturage bitewe nayo bakaba bamaze kugenda bamenya ku bikorwa bimwe n'ubundi bakomeje kwenda bagaragaza mu kibe gitandukanye bya Kivu Amajyaruguru n'abasigaye bababona bakagira ubuha kandi n'abagiranye urugwiro ndavuga ku ruhande rw'abaturage ni kuba babuze ko bakora ako kazi n'ubundi reka tugerageze turashimisha ntitubona kubashimisha turi ko twababura ndetse nk'uko turi ko ubw'abatuvu urande bakagenda tukareba ko nibura baze twaramuka kabiri. Yego kawaye uru rubyiruko bafashe bakagera bakarwitwa ko ari urubyiruko rukunda igihugu rwa Zarendo ubundi rubayeho rute mu buzima busanzwe ndavuga mu buzima busanzwe umuntu akenera ibintu runaka ibyo kurya ibyo kwambara ibyo kunywa baba babikurahe barahembwa bo kugeza magingo yaba murazi neza ko ubwo Peter Chirimwami atari yafata batari bafata imyanzuro ko bamutumiza Kinshasa muzi neza ko umujyi wa Goma habaye inama y'iminsi ibiri yiga ku bibazo by'abo Wazarenzo kuri ubu ngubu bakomeje kwenda bagaragaza ku rugamba ndetse n'intege nke n'ubundi bakomeje kwenda bagaragaza basa umwe mu bari bakuriye n'ubundi asa n'atanga igitekerezo avuga ko kuri ubu ngubu abo Wazarenzo bagiye ku rugamba bamaze kujya ku rugamba babashikarije ko bagomba kubahereza impuzankano z'ingabo za Leta kuko Kinshasa ndetse bakabahereza n'ibikoresho bigiye bitandukanye ndavuga intwaro n'ubundi bagomba ko bahanganisha n'umutwe w'inyeshyamba mu Ventura mu bikaranga n'ubundi Leta ya Congo Kinshasa itazibahaye kumva icyo gihe n'ubundi niko Leta ya Congo Kinshasa n'ubundi yemeye ko igomba kubahereza ibikoresho ndetse ikabahereza n'impuzankano n'ubundi za Leta ya Congo Kinshasa ndetse igatangira no kugenda ibagabura kuko icyo gihe n'ubundi denga ibyo bikoresho byatangira kugenda biba bajyaga bagenda bakirara mu baturage bagasa n'abatangira kugenda babasabiriza ngo nibabahereze $200 ngo nibabahereze amafaranga yo kuba bagura ibishyimbo n'iki sinzi niba mwajya mukurikirana abashyushye ku nkoranyambaga zigiye zitandukanye kugeza magingo rero nuko aba Wazarenzo urebye bamwe batangiye kugenda bahembwa ariko hari n'abahembwa menshi ubundi bagahembwa makeya kandi ubwo urumva ko niba bimeze gutyo n'ubundi gusubiranamo n'ubundi kwa Wazarenzo muri rusange ubundi byabura kuba byabaho kandi ni ukuvuga ngo ziriya nsoresore z'urubyiruko n'ubundi rwa Wazarenzo ni za nsoresore n'ubundi zabarirwaga ku mihanda mu kibe gihe bitandukanye mu buzima bwa gisivire n'ubundi basa n'abakomeje kwenda n'ubundi bakwitwa n'ubuzima budasanzwe bitewe no kuba babaho ngaho nta kazi bafite ubwo urumva bakaba baremeje rero kuba bagenda bakaba bafashe ingabo za Leta ya Congo Kinshasa FARDC magamo kuba bahanga n'umutwe w'inyeshyamba mu Ventura. Yego kawa nyemerera ngo usomere ibi ngibi noneho nyuma ngarukiye nkubaza. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi UNHCR ndetse n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF batangaje ko ubugenzuzi bamaze iminsi bakora basanze ikibazo cy'impunzi gikomeje kuba agaterera nzamba ndetse no gufata indi ntera umunsi ku munsi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Bavuga ko kandi mu gihe kingana n'ibyumweru bitandatu gusa abaturage bagera ku 150,000 bo mu duce kwa Rucuro Masisi mu ntara Kivu y'Amajyaruguru aribo kugeza ubu bamaze kuva mu byabo bahunga ku bw'imirwano irimo kubica bigacika hagati y'ingabo z'igihugu ndetse n'imitwe yitwaje intwaro aho kugeza ubu bigaragara ko muri iki gihugu ibintu bitoroshye.
Ni mu gihe kandi muri inkuru banditse bati hari umuturage witwa Jean Baptiste Munyanziza. Uyu Munyanziza n'umuryango we babana mu nkambi y'impunzi ya Bushagara iri mu metero bisaga 20 mu macyaruguru y'umurwa mukuru wa Goma. Ni nyuma y'uko inzu bari batuyemo yasenyutse nyuma y'igitero cyagabwe muri ako gace. Uyu muturage aragira ati benshi muri twe ntitugira amazu n'ibindi bintu umuntu yakwifashisha mu gihe agize ikibazo cyihutirwa. Yego, hano turi tubona ubufasha bujyanye n'ibyo kurya, ariko oya, turabyanze. Ntabwo dukeneye ko ubuno buzima dukomeza tubukomeza, kuko rero igihe twari turi mu rugo twarahingaga tukorora, ndetse mbese twari tubayeho neza. Icy'ingenzi twe twifuza nuko iyi ntambara yahagarara none tugataha tukisubirira iwacu. Kino kibazo rero cy'abaturage batabona ibyibanze bakeneye kirimo gukomeza gufata indi ntera aho muri icyo gihugu, ngo bitewe nuko bimwe mu byafashaga birimo n'ikimihanda bikomeje kugenda bigisenywa n'imirwano ikomeje kugenda iba. Nkuko tubikesha ikinyamakuru Africa Intelligence, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi UNHCR rikaba rivuga ko mu mezi ashize ryagerageje kubaka amazu hafi y'umushyi mukuru wa Goma. Ayo mazu akaba yari afite ubushobozi bwo kwakira abagera ku 40,000 by'abaturage. Ikindi uvuga ko uyu muryango wari wanabahaye ibindi bintu nkenerwa, harimo ibikoresho byo mu gikoni ndetse n'ibyo kwiyorosa bitandukanye. Gusa ngo nubwo bimeze gutyo, umuryango wiyemeje kugumya gufasha abaturage batagira epfo na ruguru, kugira ngo urebe ko abaturage bagera ku 70,000 bakomeza kugenda babona ibyo bikoresho bikenerwa. Imibare y'uyu muryango rero yafashwe mu kwezi kukwakira igaragaza ko kuno kwezi gusa abantu bagera ku 300 aribo bakorewe ihohoterwa, kimwe cya kabiri cy'imibare y'abafashwe mu mezi yabanjirije ku kwezi kwa 10. Imibare kandi ikomeza igaragaza ko ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse no gufunga abantu mbere y'uko bicwa ari byo byaha byiganje muri icyo gihugu cya Congo, bikaba rero bikurikiranwa no gushimuta byatonato ndetse no gusenyuka kw'ibikorwa remezo by'imihanda ndetse n'ibindi bitandukanye. Bwana Kawaya, hari ikibazo nibaza nyuma yo gusoma iyi nkuru. Yego. Kuki leta ya Kongo ishaka imirwano mu gihe mbona abaturage bo bakomeje gushaka ko ibibazo byakemurwa nuko bakisubirira mu ngo zabo? Bo, impamvu leta ya Kongo ishaka imirwano nuko izi neza ko n'ubundi abaturage n'ubundi batuma muri Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi babana byatuma tw'inyeshyamba wa M23. Yego. Akore mpamvu rero leta Kongo ishaka n'ubundi akomeje kuba yahitamo inzira y'imirwano kurusha uko yahitamo inzira y'ibiganiro. Yego, kuki abaturage wenda batarakora imyigaragambyo bavuga ko bamaganya imirwano, kandi tuzi ko kenshi usanga abanyekongo iyo badashyigikiye ikintu bajya mu mihanda bakigaragambya? Kuki tutarabona abashyigikira ko imirwano ihagarara, kuko benshi bumva bari gusaba FARDC kwigaba ibitero, kumva abandi bari kwamagana ingabo za East African Community? Kuki batarakora imyigaragambyo yo kwamagana imirwano? Oya, ahubwo suko gukora imyigaragambyo suko batabishaka, ahubwo nuko bagerageza bagakora ibishoboka byose bagatabariza amahanga ndetse bagatabaza n'ubuyobozi bugiye butandukanye bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyinshi akaba basa naho babizi kandi bakomeza kandi babiheza imwe bakavuga n'ubundi ko niyo bakora imyigaragambyo ko nta n'icyo byatanga mu makimbirane n'ubu ndakomeje kwenda aboneka muri Kivu y'Amajyaruguru. Rero bagahitamo n'ubundi kuba bakomeza kwenda bahunga ibyabo bakerekeza n'ubundi ahari umutekano. Yego, kugeza magingo ajya biri kugaragara ko benshi mu bakandida bakomeje kugenda baterana amagambo. Yego. Ibi ndabivuga nshingiye kuko Moise Katumbi akomeje kwibasirwa na Perezida Tshisekedi avuga ko ari umunyamahanga. Kuba Tshisekedi wenda mu gihe cyo kwiyamamaza ari kugaragaza aya magambo, nk'abaturage bari kubifata gute mu gihe yakabaye yiyamamaza adakoresheje andi mayeri yo gusebya uwo bahanganye? Ni ukuvuga abaturage ibyo bitekerezo n'ubundi akomeje kugenda bagaragaza ndetse n'ibikomeje kugenda bibavamo, akomeje kugenda bavuga ko n'ubundi Tshisekedi Tshilombo yamaze kubona ko n'ubundi atazigera atsinda amatora, akaba atangiye kugenda n'ubundi avuga ko Moise Katumbi ashobora kuba ari umunyamahanga. Gutyo abaturage n'ubundi bakavuga ko n'ubundi ibyo yakora byose ibyo bakora byose bakavuga ko n'ubundi atazigera atorwa n'ubundi kugira ngo
yongera yobere Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuko yakomeje kugaragara ko kuri ubu mu myaka igera barenga no muri manda irangiye nakina kimugeza imugeza agenda kwa 18 kuko nubundi ajya kujya ku bundi ku buyobozi ari benshi n'umuntu yari asezeranyije abaturage atigeze n'ubundi agenda bakorera. Yego Bwana Kawaya, ku munsi w'ejo ku cyumweru hari ku itariki ya 26 Gushyingo 2023 twabonye Lawrence Kanyuka umuvugizi w'Umuventura ku rwego rwa politike yitabira misa kuri Paruwasi Gatulika ya Jomba. Iki gikorwa abaturage ubundi mu by'ukuri bacyakiriye gute kubona Umuventura ijya mu kiliziya ndetse igafata n'ijambo ikagira ikibwira abaturage? Abaturage barabyishimiye cyane kuko nukwango na wazika nyuka mu byagenje ku baturage n'ubundi yababwiye ko n'ubundi bagomba kubana neza kandi ko atagomba n'ubundi kubana mu miryane kandi n'abantu bakomeje kwenda babayobora n'ubundi ko ari abana babo ndetse bamwe akaba ari barumuna babo ndetse n'abandi akaba ari bakuru babo. Gusa ko ikintu yabijeje nuko yababwiye ko baraza gukora ibishoboka byose kugira ngo kivuye amajyaruguru n'ubundi kaza kujya mu maboko yabo, bityo n'impunzi z'abanyekongo n'ubundi bakomeje kugenda bahunga berekeza mu kibe bitandukanye, ndavuga hanze y'igihugu cy'abako n'abagomba kuba babacyura bakagaruka n'ubundi mu miryango yabo. Yego, nyuma yuko M23 isabye abaturage gukora bakiteza imbere ndetse itanga n'izindi mpanuro zidasanzwe zitandukanye turi bugise kugenda tugeza ku badukurikiyeho gake urabona ari izihe mpinduka zaje Bwana Kawaya muri ibi bice nyuma y'ijambo ryavugiwe ku kiliziya? Urebye nyuma y'ijambo ryavuye ku kiliziya nuko n'ubundi abaturage basa naho abenshi bakongeye kugenda bavugana bavuga ko bavuga ko ibyo ngibyo batangaje ko bigomba kuba byabo, abandi bagaragaza ibyishimo bidasanzwe bavuga ko kuri ubu ngubu mu myaka irenga 20 n'ingahe bagenza n'ubundi bari mu buhungiro ko bakomera n'ubundi kugenda bababona ndetse bakabasura n'ubundi mu miryango yabo. Barabyishimiye cyane. Yego barabyishimiye cyane, ariko bivuze ko se ntabo byarakaje cyangwa bavuge bati ni gute muza mu kiliziya mugafata ijambo mu gihe mwaje mu bice byacu twari dufite igisirikare cy'igihugu mukamuri gutuma baza kuturasamo kubera mwebwe? Ntababivuze. Oya bose barabyishimiye cyane kuko nukwango muri kariya gace ka Jomba n'ubundi kayo n'umutwe w'inyeshyamba mu Betsa kandi babanye neza. Yego kugeza ubu ngubu ni izihe mbogamizi ziri kugaragara mu bice M23 ifite ubugenzuzi? Urebye imbogamizi zikomeje kugenda zigaragara mu duce tujye dutandukanye n'ubundi mu gace ikomeje kugenda iyobora ni iratangaza bacama ikomeje kugenda igaragara ko n'ubundi bamwe mu batage n'ubundi bakora ibikorwa by'ubumotari ndavuga business class n'ubundi bibazwa mu kibe bitandukanye n'ubundi bya kivu amajyaruguru aho ubu ngubu kujya usanga abamotari batashe kare kandi abenshi bajyaga bafata amasaha y'ijoro ibyo ngibyo nabyo byakomeje kugenda biba imbogamizi ariko abenshi bakomeje kugenda n'uwo mundi basa n'aho babimenyera. Yego nyuma y'uko tangazo ya cama isohowe haba hari abaturage bafashe barenze ku mabwiriza yatanzwe na M23? Barafashwe benshi cyane, gusa kari ko M23 n'ubundi yagerageje kugenda baganiriza ikababwira ko n'ubundi bagomba kujya n'ubundi bubahiriza amabwiriza n'ubundi bahawe kugira ngo bityo bibarinde kuba n'ubundi bakwataka n'ibiciro bigiye bitandukanye n'ubundi byagabwa n'ingabo za leta mu Kinshasa cyangwa se Wazalendo cyangwa se n'indi mitwe yitwaje intwaro n'ubundi yihuje na leta mu Kinshasa mugambi wo kubahana n'umutwe w'inyeshyamba M23. Bwana Kawaya, byamaze kwemezwa ndetse n'amakuru yamaze gutangazwa mu binyamakuru bitandukanye bitangazwa ko SADC yatangiye kudiployinga ibikoresho bya gisirikare mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho biri gutangazwa ko SADC igiye kuza guhangana n'izi nyeshyamba za M23. Birumvikana hakenewe imbaraga zidasanzwe ndetse n'ubundi bushobozi ku ruhande rwa M23. Kugeza ubu ngubu haba wenda hari imyiteguro M23 nayo iri gukora kuko igisirikare cya SADC twese turabizi ni igisirikare gikomeye hasabwa imbaraga, byaba bimeze bite? Oya, M23 n'ubundi kwitegura ni ibintu bisanzwe, kwitegura ni ibintu bisanzwe kuko ikomeje kwanda n'ubundi ikora ibishoboka byose kuko na bamwe mu bo yagiye ifatanire n'ubundi ndetse nabo yagiye n'ubundi bava muri leta Kinshasa n'ubundi bakimwa ku mutwe w'inyeshyamba y'Umuventura aho ngaho hose aho kiza bazana ku rugamba nabo bakaba bahangana n'ingabo za SADC. Diego?
Uvuga rero emuvetse ngo nago yiteguye. Ibyo ngibyo rwose nibuca abana kuko nago wakumva ngo nago wakumva ngo runaka kwiteguye muri uburyo ngo wemo nayo kumyitegura. No kwanga rwose emuvetse nayo iriteguye kugira kurushoboka kugira ngo nayo izangane n'ingabo za Sadekere. Kora ko neza zikomeje kuko Perezida Frank Tshisekedi Tshilombo yakomeje kugenda agaragaza ko ingabo za Sadekere mu ndi zizarusha n'umuntu ko zamufasha guhagarara no twinyo cyangwa mu Ventru. Ku bijyanye n'umusaruro uzaboneka cyangwa se ibizava muri ibi bigiye kuba, abaturage babivugaho iki mu gihe bamwe bahunze, twageze ku nkuru z'abashaka kuba basubira mu ngo zabo bifuza ko imirwano ihagarara, benshi mu banyekongo ni igiki bavuga ko kuba Sadek igiye kuza? Benshi mu banyekongo icyo bakomeje kwenda bagaragaza n'ubundi bakomeje kwenda bagaragaza ko n'ubundi leta kumukisha zikomeje kugenda n'ubundi isa naho ibahombya mu buryo budasanzwe. Kuko bakomeje kwenda bigaragara ko leta kumukisha zikomeje kugenda ishyira mbere intambara kurusha uko yashyiraho ibiganiro n'ubundi yayihuza n'umutwe w'inyeshyamba wa MVP. Bityo bakabona ko n'ubundi bikomeje kugenda biva muri Kivu Amajyaruguru, ubwicanyi ndetse n'urwango rw'indengakamere n'ubundi bikomeje kugenda bigaragazwa ko na leta yabo, ndavuga Perezida Frank Tshisekedi Tshilombo, ubwo bashobora kuba n'ubundi bifitemo uruhare w'icinyi bukomeje kugenda n'ubundi bubera muri Kivu Amajyaruguru. Yego Kawa, reka nsoreza ngangu ushimire cyane, ngusabe ko ukomeza kudukurikirana indi makuru ukagenda tugeza update. Murakoze cyane.